ndabasuhuje nitwa Abdul Nyirimana amazina abantu bitwa yaba meza cyangwa mabi bitewe n'impamvu bayiswe burya bafite icyo asobanuye ni muri urwo rwego twiteguye kubasobanurira amwe muri yo uyu munsi tugiye kubagezaho izina ry'umuntu witwa Emmanuel. Emmanuel ubundi ni izina ry'umuhungu urangwa no guceceka. Emmanuel ni izina rihabwa umwana w'umuhungu rifite inkomoko mu Giheburayo ku izina rya Emmanuel risobanura ngo Imana iri kumwe natwe. Iri zina rizwi cyane muri Bibiliya aho mu Isezerano rya kera Yosefu yabwiwe kwita umwana Maria azabyara maze amwita Emmanuel. Hari naho uzasanga bandika Manuel naho uzasanga bandika Manuel. Dore bimwe mu biranga Emmanuel. Ni umuntu urangwa n'ubwitonzi abacecetse akunda gutemberera ahantu nyaburanga akora ibintu yitonze nubwo ahubuka cyangwa ngo agire umuvuduko akora kimwe kimwe yitonze cyarangira agatangira ikindi ni wa muntu ubona ibintu mbere yuko biba yifitemo kureba kure ni umuntu ucisha make ariko uzi kuganira ushobora gutekereza ko atazi kuvuga cyane ariko muri we abari intyoza nubwo atabigaragaza inyuma Ni umuntu utagendera ku muco icyo abona ari ngombwa kuri we aragikora atitaye kuri za kirazira Ni umuntu utibabarira iyo yakoze ikosa abayumva yahemutse bikamushavuza Emmanuel ariko ntabwo ari shyashya nubwo yitonda ariko agira kwikunda cyane arikubira kandi agira n'ishyari mu rukundo ariko Emmanuel yitwara neza abarimo neza rwose kandi ashimisha inshuti ye yishimira ubuzima bayemo bwose uko gaba bumeze kose Ni umuntu utazi guhisha amaranga mutima kandi abayumva ruko bigomba kugenda. Ni umuntu ureba kure kandi w'umuhanga. Gukora ubucuruzi biramuhira ntago ajya apfa guhomba. Nguwo Emmanuel. Niba hari igitekerezo umva ushaka kudusangiza cyangwa ushaka ko izina ryawe turisobanura twandikire kuri 076-6-6-5-5-4. Ni byiza gukomeza kubana natwe muri gahunda zitandukanye radio izuba na izuba TV dukomeje kukugezaho.